Ego mama Teta. Game over. God have mercy upon us. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Nakubwiye. Yarajoze, yarajoze. Uratugira mbega umwaka umbonye, mbega umwaka umbuye nago koko mbuye nuko umwaka nzagukira nyuma y'amezi aga 2. Yeba mama Teta. Ntashobora kureba mu maso buriya byarangiye umunyacyaha. Cyakoze byise ufite itako ry'inzobe. Nzobe ariko afite agatako gatoya kameze nk'agahene ka pepe. Saka kagabo kuko katavuga mana. Ubundi saka kagabo kavuye. Ariko bavuga iki? Ariko ndeba ubundi kano kagabo karusha papa Teta ubwiza. Buriya babaye nk'ibicucu n'abariye urwara ntabwo bavuga. Kandi turava uko batandukanye. Niba nane cyangwa mwamatanye. Dore kundu bicaye. Kundu bagurutse ngo ego mana. Ego bana. Cyane kibi. Buriya urumva umutima wagiye mu. Niba ari icyaha kibi ni ugusambana ndebera. Se kutavuga akoze hoya bari baratwose ngo tujye ngo tushaka kwa Yohana kuvuma amayoga da nimba natwe ndabagabo tugiraga ubwo siga ufite umugabo w'imboga ari nga papa Teta ariko wamba papa Teta niyanzize akaja kumuzana twarakuranye muri iyi quartier akaja kuzana uyu munyamahanga niyumve nareba abapagasi babumbaga amatafari bakwantuza kwa gwako turagumaha ndo turahava. Najyaga kuvuga ngo turindaya niba natwe ndabagabo tugiraga. Ukundi papa Teta yanyanze sha niyumve ari nje mukobwa twakuranye. Dore we ariko we amaso y'indaya uzi kareba kwayo. Ibaze ko bafashe n'ameza bakagamanika hariya kugira ngo bakunde babone uko basambanira ahangaha kuri tapi. Nduri kubireba se bagakwiye ndubonye isuku bava bameze kugira ubundi bari kwimena ngo bayirandebe bagahita bajyama hano kuri tapi. We murimo muransakuriza. Ufite ijambo ryo kuvuga? Ntacyo kuvuga ufite. Hano ni mu rugo rwanjye. Ni mu rugo rwanjye. Mu rugo rwanjye. Muri gihe mwa gafatwa yibye gafatwa mpere kavuna umuheto. Gufatwa mu maguru. Gafata nawe wamwinjira urukuvuga. Kakandusi uracyari na muto kakandu. Kakandu ndabona nyaga. Nimuvuga ibyo mwifuza mumbire mu rugo. Mama yangu. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ukasudia kumwitaba. Yego, gusa urabona icyo uvuga. Nababwiye ngo nimuvuge icyo mushaka mutokere hano mu rugo. Icyambere uzongera kuvuga ngo turindaya kandi ari wewe wafashwe. Kararuhinga. Karare mu myumbati niba natwe nana. Kari kwikubisa no hasi kakabyika kagabo. Wambwa. Maze abantu basambana badagwagiraga n'isoni ababajije. Icyambere ntuzongera kuvuga ngo turindaya kuko nta bagabo dufite. Ceceka tukubwire. Ziba wandaya we. Icyakabiri muraduha amafaranga tujya kugura urwagwa. Cyangwa tubivuge. Nyirare wo kagarama mu myumbati. Umva natanze ibyanjye atanze kunsakuriza mu rugo rwanjye hano ntango mwaje kunegosiya. Nimuvuge ibyo mushaka munsokere mu rwatu n'umugabo wanjye atabasanga hano. Umva mubwire nibashaka bagutanyira wenda bashyiramo n'icupa. Turava hari uko mutuguriye we. Nyine nimuvuge ibyo mwifuza umugabo wanjye. Erega wafashwe dukuza agafatika we. Turicara aha akaze. Koko ntutu umva dutera ikirungurira tukwereke ko kicwa n'ubwaka. Twagukameye we. Dufite na tatu twavuye turahamagara umugabo wawe. Turabivuga we. Twavuye gutira taci we. Basi. Nabyo gupfukama urafashwa nurangiza unatutuka twahereye kenda kagarama mu myumbati kagarame rwa nambi wowe banagutanyure. Bamutanywe n'ubundi. Wewe reba akagabo muharyamanye gafite ikiro kimwe n'uriya mugabo ungana. Ndabizi. Reba. Ndanugarusha papa Teta. Ndanigufwa. Nimuvugane nanjye. Twakurebye mu idirishya we. Impamvu wowe uranatukana ubusa ubundi akanaka cyakanaka. Uko byatangiye. Reka mbere. Nimumureke yigendere nsigaye. Nakagiye anyura he? Uhagarara kinga. Umva twahereye kare tugufata mu idirishya twaduhagaze mu hano mu twababonye wakuye mwe kare ipantaro wari wambaye. Uri muvuge murashaka. Turahamagara n'umugabo wawe. Murashaka iki? Murashaka mutanteze umugabo wawe. Oya reba ukuntu wabwiye. Umva reba ukuntu wabwiye baba pagasi babumbaga amatafari kwa gatete ngo umugabo wawe ngo umva nashaka guhamagara. Mwikwira umugabo we. Basi nta. Mugabo. wawe ayumva induru iriwe. Jigo we mwitabe. Basi ntabwo nzongera. Oya mwitabe yumva kuri uri hano. Yaravuze ngo twebwe ngo turasambanaga nanjye narabyumvishe. Umuntu ujya tuvuga ngo kurangura ibijumba. Ngo tutagiye kubicuruza ngo tugenda tuje muri kakabari ko kwa Yohana ngo kunywa kwa ngo turakurisha umutwe. Turamaze. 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 Wenga ikintu ngamukurikiyeho ngo nuko ari mwiza ngo ari muremure ngo ariko ngo kwaje ngo nta kigenda ngo nababajije. Koko se mama yaduha amafaranga ndayafite nimumbwire. Yaduhe nimumbwire yo mushaka. Mubwire amafaranga 100,000. Shaka ko tubikoreraga igihe kirekire ijana ni iryawe nanjye aramirinde. Kandi cyangwa uraduha uragushyira hanze. Twagukameye we. Twagukameye. Imbega umugore ukuntu wabanje gukuramo ipantaro y'ikaboyi. Ariko ziko ukuntu wamwereka kudutako ushukuye umwana. Uyu mwana arengeje imyaka 19. Mwana we. Wa agikecuru wenda ufite nk'imyaka 40. Ariko nkagiye mwiyubaha. Umugabo ukunda ari mwiza, akunda ari pagara ukuntu naye naramukunze. Ukuntu wamungwaye. Umva ni muceceka amafaranga ndayabaha. Yaduhe. Ye twacecetse. Ye twazibye. Ceceka none nabira yaduhe. Sha nayaduha. Gaduhe. Ntabwo tunabivuga. Njyewe zana mbanze njiramo nimero yanje zana onyicara mu ntebe bamvira mu ntebe twanaganga urumva zana we kwicara kuri izo ntebe rero. Okay oya ndakibazo ndicara pfa kububwiye kumba amafaranga nje ndicara zana njire ninje ndabanza nyanga ninje ndabanza njewe kubera ko nje ntabwo telefone mfite ntayashyiraho gashiriraho rimwe gashiriraho rimwe nyanga nda tuje kugura ka telefone yewe wayaretse umva kutubwira ngo tuzayaruka tuyaruka twebwe nyiranga reka tubafatizana bayaruka natwe twagutumye kujya gusambana ugasambana n'atanze ibyanjye muceceka wabaha amafaranga uzi ko nanjye ubwanjye ntayo yampaye none uricuruzaga narinzi ngo uri kandi ibyara widutuka ahubwo narinzi ko ari wowe uzaza twanayareka twebwe twanayareka ese muje no kurwanira mu twanayareka ako nyiranga ceceka baduhaga amafaranga ndetse arayaduha dutuka reka tubahe amafaranga mukiri iyo nzara y'amagambo kasambana nikanarebe n'uwo basambana n'uwo ahubwo njye narinzi ngo niwe uramuha amafaranga kumbe aka kana ni gakuru mwana banza karakuriye mu rugo ariko banza ari n'akazungu dore tembeze wasanga bara cyangwa kateye produit zabindi bitaga ibiyadana dore produit bigura gasengandi byo ntabwo ari by'umusatsi nk'ubwo ngubwo nkunda kububonana niba ari babandi babaza mu mahantu babibikamye by'imodoka abasenegali we sha abashamari niba ari abashamari abasamariya niko babita bo bagira umusatsi nitwa Koko mushyiraho ukatabashyiraho ntabwo oya gashireho munsohokere mu rugo amafaranga reka oya ntabwo twagemera ntabwo gukata yashyizeho none se ko nari nka kandi ko gaje kwa gaje shyiraho nayo gukata 200 kuzuye nashyiraho 200 kuyabikuza bacanga 500 byo gukata gira vuba muritesha mutwe 105 shyiraho 5 byo kukuya 5 105 nanjye 105 ubwo njyewe 100 ryanjye barakata 5 100 ryawe n'100 ryuri iyi sudaya 200 se 200 karuzuye shyiraho 5 by'uyu na 5 byanjye uje urakomeza usambane yewe uje urakomeza usambane agira ubucira tukakujibura nawagutumye gusambana gusambana cyangwa duhamagare mama teta papa teta oya baduhaye amafaranga ariko ntahabure uri nyongezaho umuntu aduhaye amafaranga nimugenderera amafaranga uretse n'icumi banza rize 5 by'uyu na 5 byanje Imana igaburiraga abantu bayo amafaranga yaje mugende mumvire mu rugo ingo sinabikubwiye se duramutse duhishiye iki kintu n'Imana oya uretse mbanze ngo bajye pabidira.